ubwo rero igihe cyaje kugera nk'uko babivugaga Sheri aza kunsaba mu muryango wacu baramuma aza kunsaba yari umukene numvaga nzashaka umugabo ukize kuko wacu twari dukenye kugira ngo nzagire ikintu nzamarira iwacu ariko siko Imana yari yabishatse muri uwo mwanya uko dutekereza cyangwa se uko twibwira ntabwo ari uko Imana yo mu ijuru yibwira yo itureberera ireba imbere hazaza n'idutekerereza ubukwe bwaje kuba ababyeyi baranshyingira njyana n'umugabo wanjye turagenda twiga amashuri y'ubukene amashuri y'inzara twibitseho nzayimana nzakugirira neza nzabagirira neza Imana igenda iduha amasezerano Haleluya abantu mubeshejwe na nzayimana munerere Haleluya nzayimana yaradutunze yaradutunze njye n'umutware wanjye twarakundanaga bimwe nashobora kubasobanurira umunsi ku wundi twabwiranaga twavugaga ko dukundana nkamubwashira ndagukundana wakansubiza ndagukunda umunsi ku wundi n'umunsi ataha twarabibwiranye yava mu runo mubiri turatsindagizanya 2019 nibwo twabonye neza y'Imana muri corona muri covid aho tudakeka ibisubizo niho Imana yo ibikura ahantu hatari inzira niho hahandi Imana icizira haleluya muri covid Imana yadukoreye bikomeye nibwo twatunzemo imodoka ebyiri muri covid nibwo Imana yatwubakiyemo inzu ya miliyoni ijana iwacu ntabwo hasuzuguritse ntabwo hasuzuguritse Imana yajya kuyitubwira tukagira ngo ni inzozi tukagira ngo turarota twabaga mu nzu y'icyumba na staro kwishyura ari ibibazo turi 2015 turara turya inyama zo ku mifungo nkiyita nkanywa supadipu njya kubyara nkataha n'amaguru twahuye n'ubuzima ariko Imana iza kudutabara nta myaka itatu yarishize Imana idutabaye turi mu nzu yacu turya ku manywa na nijoro Imana ishobora kunyambika bazi ya 200 siperi ya 200 isakoshi nifuza urukweto nifuza ariko yari umuteguro w'Imana uko mbitekereza yagira ngo umugabo wanjye atahe na deni na ritoya imufitiye ndashimiye Imana muri urwo rugendo rwose ko yadushoboje tugakora umurimo w'Imana neza bariya abana bavuye aha ngaha harimo bane tutabana ariko twashyingiye abandi bose twabareraga biga imyuga harimo abiga muri interna muri université no muri primaire nabo twari tubafite ndabinginze muzambere hafi abana nanjye muzambe hafi muzadushyigikire ndabibasabye icyumweru cya nyuma Sheri ajya gutaha yitaba Imana nagizemo ibihe byinshi cyane byo gusenga nawe yagizemo ibihe byo gusenga hariya yakoreraga kamuhoza ni bature ya nyuma y'icyumweru apfiriyemo murabizi yarabikoze yarabizi ko ari umugeni kandi nanjye nari mbizi mbese Imana yaramuteguye bihagije
gusa icyo nababwira yari umugabo mwiza uca bugufi ukunda abantu ukunda imana utishyira hejuru wemera no guhanurwa abantu babana nabo babanaga nabo munsi ku wundi abenshi barabizi yubahaga bimwe biteye ubwoba yubahaga n'umwana mutoya yamwubahaga najya gutahira mu cyumweru cya nyuma kuwa gatatu nagiye gusenga kuko yitabye Imana kuwa kane navuye gusenga njya kwirirwa kwa mama ndi mu masengesho Imana irambwira ngo giteguye urugendo rwihuse rwihuse cyane ariko yongeraho ijambo ngo kandi rw'umugisha ikindi cya kabiri irambwira ngo hari ubugingo ifashe ikuye ahantu ibuteretse ahandi imvugo y'Imana iratangaje mwa bantu ubwo muri uwo munsi niriwe nacitse intege murabyumva naje kuva mu rugo mu masaha cyenda njya kumutegurira kugira ngo ajye kuzana abo bashyitsi bari baturutse Bugande aho yakoreye impanuka bari bavuye hanze muri Amerika baca muri Uganda abo bose uko bari bane bose barapfanye bitabye Imana Donati niwe wapfuye bwa nyuma nawe tuzamushyingura ejo kuwa kane ejo bundi kuwa kane ubwo yagiye amahoro muri Uganda agiye kuzana abo bashyitsi bari baje kudusura twagombaga no kujyana ndavuga se abashyitsi baraza babura umuntu bakira nigira mu gikoni ndateka buri kimwe cyose bari hafi kwambuka umupaka barenze mu mujyi arahamamagara yishimye tisheri ngofora ikintu muramukazi wakuzaniye ngo ntabwo ndakabati ndabivuga bose bari bari mu modoka basekera rimwe ahita avuga ngo uzi ko bakuzaniye amafi yari azi ko nyakunda arahamya ngo reka ngusunikire akantu kuri fone wongereho hari ikindi kintu yambwiye ko ngomba kongeraho icyo kintu nacyongeyeho ntegura ameza abana bari bakiri mu gikoni arahamya ati nsigaje amasaha atatu ngombe ngeze aho ngaho mu rugo n'abashyitsi bacu saa tatu zikubisemo saa yine nabaraga ko saa tatu nicaye ko bagomba kuba bangezeho saa yine zigeze numva umutima utangiye kundya fata fone mpamagara Shiri nka gatatu mbona ntayifashe mpamagara Donati inshuro ya mbere ntiyayifata iya kabiri numva umuntu utavuga neza ikinyarwanda arampamagara ngo bose ngo bafuye bafuye ndamubwira ati we musajya ntibikiri kumbwira ngo bose bafuye numva ntabwo ndi kubyumvisha bimeze gute Simba ngo yabinjije mu nda muri moteri baragiye binjiramo sinzi ukuntu nabibasobanurira ngo ako kanya nahise nitunganya njyana na Eric uriya big head tuhita twambukana umupaka n'umwarimu witwa Faina n'umuturanyi witwa Vince ufite imodoka atugezayo twagezeyo mu masaha atanu n'igice aho impanuka yabereye bazanye breakdown ebyiri ikimodoka cyanze kubavaho uko bagihatiriza gikomeza mbese namwe murabyumva ukuntu ibintu byari bimeze ibaze guturuka kuri accident yabaye saa mbiri ijoro ryose buracya bayibakuyeho saa sita z'amanywa ariko njye numvaga gihumeka nabwira Big Head genda urebe ndabizi ndaracyahumeka genda urebe agira aravuga ati mama papa byarangiye ngo kubakuramo byabaye ngombwa ko batemagura imodoka barayishwanyuza n'ubundi yari yarangiye bakuramo
muri Uganda ndashimira umugabo Imana yohereje araza aradufasha ibintu bigenda neza turanatuzanye umubiri tugeza Kacyiru ndashimira rero abantu mwese mukimara kumva ino nkuru mwambaye iruhande mwamfashe aho narinda gutonekana mwamfashe ku mugongo hari n'umuntu yumva agacura injereri agatetira bidashira mwanyitayeho abana b'abakozi bo mu rugo ndabashimiye mwituye mwampaye abanyeshuri mwiyumvamye amandasi yanyu nanone uyu munsi muracyari kunyohereza ku mafaranga abantu bo hanze mukora ku mufuka wanyu munyohereza abinaha ndabashimiye mbese kuba muri aha ngaha natunguwe byandemeye andi mashimwe ndabonye yuko ntari njyenyine n'ababyeyi mwe ndabashimiye abapapa abamama ndabashimiye n'abana batoya urubyiruko by'umwihariko ndashimira itorero kubera ko muri iryo joro bikimara kuba bahise bansangayo twari turi kumwe aho twari twicaye ku muhanda mpaka kugeza umubiri hariya kuri Maruge Kacyiru ikindi cyanshimishije banyura no muri Vewiti bangiza mu nzu Imana ibampera umugisha ibampera umugisha nyinshi cyane utagabanyije murakoze cyane sheri ntaruha agaciro kuri njyewe Shit, I want to go. I want to go. I want to go.